Imijagararo rimaze kuba ijambo rimenyerewe muri iki gihe, ndetse bamwe bakita ikinyejana cy'imijagararo. Urwikekwe, umunabi, kubura ibitotsi, igifu n'izindi ndwara zituruka ku mijagararo bimaze gusa n'imenyerewe. Muri za 90 ntitwari tumenyereye iri jambo kubera ko nta emails zo gusubiza zabagaho, nta telefone zasonaga buri kanya, mbese nta koranabuhanga rihambaye ryariho ngo ritujagaraze. Muri icyo gihe nitwibazaga ko habaho ubwo ba Munyakazi babasha gukora akazi k'abantu batatu. Byari binagoye kumva ko hari uwakora ubuzi butatu icyarimwe. Nkunze kumva benshi bavuga ngo gutekereza birenze ibikenewe akenshi nibyo bitera abantu imijagararo. Ibi simbihakana, ariko ndashaka kongeraho izindi mpamvu zitera Munyakazi na bagenzi be kujagarara. Mbere yuko Munyakazi abona akazi akakora ubu, yambwiye ko buri gihe yamaraga gutanga imyirondoro ye wasangaga yararaga adasinziriye yibaza uko bizagenda. Ese bizagenda bite? Ese bazampamagara cyangwa? Ese batampamagaye noneho nabo wande? Namwe mwakwibaza uko yabaga amerewe. Ariko ikibabaje ni uko byarangiraga batamuhamagaye. Ambwira ko aho bamuhamagaye ari hamwe akaba ari n'ahakora ubu, ariko igihe bamuhamagaraga yarwaye mu nda kubera ubwoba no gutekereza cyane ku byo ari busubize atazi n'ibyo ari bubazwe. Numvise ubwo bumuga afite, ndamukurikirana nsanga si akazi gusa, ahubwo n'ubuzima bwe bwa buri munsi. Iyo agiye kugura ikibanza hanyuma akishyura, usanga aradasinziriye yibaza niba batamuhenze, niba aho hantu koko habereye, niba mubajije n'ibyo byose aba atabitekerejeho mbere. Ambwira ko yabitekerejeho ariko bitamubuza kugumya gutekereza. Nakomeje kumukurikirana kugira ngo mufashe, ariko nshimishwa nuko yumvise inama namugiriye, none akaba imijagararo yaragabanutse. Namubwiye ko nyuma yo gufata icyemezo kizana ingaruka runaka, bidakwiriye kuguma kwibaza uko bizamera. Niba icyemezo cyafashwe, nta bindi. Naganiriye na Munyakazi cyane, aza gukomoza ku kuntu abana be basigaye batsindwa ishuri kubera ko basubiramo amasomo bari kurya banareba filime. Numvise ibi ndaseka kuko nari nzi se ko nawe ameze atyo. Munyakazi nta rubuga nkoranyambaga na rumwe atabaho, kandi hose aba ari active. Ni ukuvuga ngo aho umushakiye niho umubonera. Muri uko kuboneka cyane kwa Munyakazi niko aba anakora, amaraporo ari menshi, asohoka hanze aburana n'abo yashinze gukurikirana akabizinesi gato yatangiye na reka mugirire akabanga. Nabaye nk'umwibutsi ibi byose kugira ngo mubwire ko atari ubwenge, ubuhanga cyangwa se ubutwari gukorera ibintu byinshi icyarimwe, kuko ahanini birangira nta na kimwe ukoze uko bikwiye aho kujagarara. Byarambabaje ukuntu ejo bundi numvishe Youth ari kwidoga ukuntu yize ubuhanga bwo gukorera ibintu byinshi icyarimwe, ariko nezezwa nuko yumva akamenya igikwiye gukorwa. Ubwo mvuze kuri Youth, reka nshime Youth Change we kagira umurava kandi agakora cyane, kuko iyo nsanze ari kuvugana na bagenzi be, ibyo ababwira kenshi usanga barabigezeho. Aharanira iteka kugira icyo arusha abandi, ariko nababajwe n'inyigisho hamwe n'imyumvire agenda agira. Impamvu y'ibi ni uko nasanze ari gusubiramo bagenzi be ya mvugo imenyerewe ngo ntukaryame utaragera ku cyo wifuzaga. Iyi ni imvugo imenyerewe cyane, isa naho yigisha abantu gukora cyane. Gukora cyane ni byiza, ariko uburyo itangwamo birababaje. Youth Change kuko yihagararaho yakomeje avuga ko adashobora kuryama ataragera ku byo yifuzaga. Numvise bimushyira ku ruhande kugira ngo ntamukoze isoni, hanyuma ntangira kumubaza ibi bibazo. Ese umugabo witwa Edison uramuzi? Asubiza ko amuzi. Hanyuma mubaza niba iyo yicaye ashakira umuti ibyo bibazo bye aba ari mu kizima, ansubiza ko itara riba ryaka. Avuze atyo mubwira ko Edison wakoze iryo tara ubwe yivugiraga ko mu gihe yabitekerezagaho, iyo yaburaga umuti byamusabaga kuruhuka kugira ngo agarukane imbaraga ze zose. Nkomeza mubwira ko iyo yiha kutaryama atarabonera umuti buri kibazo cyose,
yari kujagarara dukubye gusara. Nabwiye Youth Change ko iyi si yacu yuzuye ibibazo kandi bitureba. Nkomeza amubaza uburyo yamera aramutse abigenza nk'uko yabwiraga bagenzi be. Icyo namushimiye ni uko yagiye agakosora ibyo yabwiraga bagenzi be nk'uko nawe uri busharinge. Ni ukuvuga ngo uri busangize bagenzi bawe aya masomo kugira ngo mfashe Munyakazi na Youth gukira umujagararo. Nabwiye ko ubuzima ari buto nta mpamvu yo kwibuza umutuzo. Nabwiye ko uretse igihe babonye bajagaraye bikwiye ko buri gihe bibaza iki kibazo: ese ndatuje? Ese ni iki kiri kumbuza umutuzo n'umutekano? Ese nakora iki ngo ngarure umutuzo n'umutekano mu buzima bwanjye? Ese wowe uratuje? Ese uri gukora iki ngo ugarure umutuzo n'umutekano mu buzima bwawe? Tuza, ubuzima ni buto. Murakoze.